Tubahaye ikaze bakunzi ba BTN TV nkuko mumaze kubimenyera iyi ni anti-coronavirus campaign aho tubagezaho amakuru mashya yerekeye n'iki cyorezo cya coronavirus kizwi ku izina rya COVID-19. Nkuko mubimaze kubimenyera rero tugenda tubabwira amakuru mu Rwanda muri Afrika ku isi hose muri rusange yerekeye iki cyorezo cya coronavirus niyo mpamvu ngiye gutangirira mu Rwanda aho kugeza ubu ngubu nta kirahinduka ku mibare yamaze gutangazwa aho ikiri imibare 11 cyangwa se abantu bamaze kwandura coronavirus mu gihugu cy'u Rwanda na abantu bagera kuri 11 ntawe urapfa ndetse ntawe urakira gusa inkuru nziza nuko nubwo batarakira neza ngo babashe kuba basezererwa ariko muri iyi minsi bari kugara bya bimenyetso bagaragazaga urabona ko bitakiri byinshi ndetse abari bafite umuriro bafite inkorora bafite iki byagiye bigabanyuka ndetse Ministeri y'ubuzima Minisante yatangaje ko bishobora no gukunda ko bashobora kuba basezererwa mu minsi mike cyane. Ya sibyo gusa rero turaza no kubabwira ko mu gihugu cy'u Rwanda hagati ya umupaka uhuza u Rwanda na Congo bamaze kuba bahagarika cyangwa se bamaze kuvuga yuko bitemewe ko abantu bambukaga umupaka w'u Rwanda ujya muri Congo bakoresheje jeto ndavuga ubwo ngubwo abari baturiye imipaka y'u Rwanda na Congo byamaze kuba byakurwaho. Yes, ni mu ngamba rero zashyizweho kugira ngo hirinde gukwirakwiza iki cyorezo cya coronavirus niyo mpamvu iyi ngamba yafashwe kugira ngo abakoreshaga jeto bava mu Rwanda bajya muri Congo ndetse n'abavaga muri Congo bajya mu Rwanda bibe byacika abakoreshaga jeto. Ubwo urumva rero n'abakoresha passport n'abakoresha laissez passer za CPG nibo bemerewe kwinjira cyangwa se gusohoka mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se muri Congo. Nibyo ngibyo rero biri mu Rwanda ndetse ubu noneho tugiye muri Afrika muri rusange muri Afrika naho biri kugenda bihindagurika ubu noneho byatangajwe ko muri Somalia ni igihugu kimaze ko umva ibintu byinshi bibi bigenda usanga bikirenga cyangwa se biba byinshi ku gihugu cya Somalia aha rero byatangajwe ko Somalia ifite ibyago byinshi byo kwandura coronavirus. Si ibyo gusa ahubwo byatangajwe ko bafite ibyago byinshi byo kuba barwara iki cyorezo cya coronavirus ari benshi kurusha n'Ubushinwa. Murabizi ko Ubushinwa aribwo bwa mbere bwagaragayemo iki cyorezo ariko noneho Somalia nk'igihugu kiri muri Afrika cyagiye cyo giterwa n'inzara nyinshi zikomeye ibintu byinshi bitandukanye noneho byavuzwe ko ku mugabane wa Afrika Somalia nayo iri mu bihugu bishobora kuba byaterwa cyangwa se byakatakwa cyane n'iki cyago cya coronavirus ukomparinze cyangwa se ugereranyije n'Ubushinwa. Yes, nayo makuru rero twari dufite muri Afrika urumva mu Rwanda twababwiye muri Afrika twababwiye uko bimeze ubu noneho tugiye kureba ku isi muri rusange ngo imibare ihagaze gute. Murabizi ko mu gitondo hari imibare twababwiye saa sita turagaruka hari imibare twababwiye gusa nibyigeze bihagarara kuko iyo uri kureba live ubona buri kanya hari imibare iri kugenda yiyongera ugasanga umubare wabanduye uri kwiyongera ukajya kubona ukabona hiyongereho nk'abantu 100 ku isi muri rusange ugasanga bose bamaze kwandura iki cyorezo cya coronavirus nk'uko mubibona rero ku ishusho yacu ubu ngubu none abamaze kwandura baragera ku 230 n'abantu 51 n'abantu benshi cyane urumva ko n'abantu benshi ukomparinze n'iki cyorezo ukuntu byatangiye nko ku munsi handura abantu 1000 handura 100 ngahe ariko kuri ubu ngubu none hari kugenda hiyongeraho benshi cyane. Ku munsi w'ejo ndabyibuka ubwo nari ndi kumwe na Karera twari mu gitondo twari turi kuvuga ngo turabona turi bugere hano saa sita abantu bamaze kugera mu 200,000. Nago twabeshye koko byaraye bibaye hanyuma kuri uyu munsi noneho byarenze kuba 200,000 noneho biba 230,000 banarengaho abantu 51. Niyo mpamvu iki cyorezo ni cyorezo gikomeye niyo mpamvu tugomba kugihashya niyo mpamvu tugomba gukora buri kimwe cyose kugira ngo twirinde icyo cyorezo.
nagaraba andura iki cyorezo gusa ahubwo hari nabapfa aho hamaze gupfa abantu bagera ku 9388 binashoboka ko imibare kuri ubu ngubu imaze kuba yahinduka ndetse nk'uyu munsi ushobora kurangira hagezeho n'ibihumbi 10 kuko bifite umuvuduko nubwo ibihugu byagiye bifata ingamba nkeya cyangwa se nyinshi bitewe n'uburyo bafite ukuntu barimo baroorganize ibintu byabo ariko urabona ko ku isi hose abantu baracyakomeje gupfa sabapfa gusa hari nabakira murabona ko hamaze gushyira abantu bagera ku 186,256 na 256 ari byo twishimira tuvuga ngo twakifuza ko tubonye abantu bose kuri iyi si bakize nta cyorezo cya coronavirus kicyugarije iyi si muri rusange si ibyo rero gusa uyu munsi noneho twabateguriye cyangwa se twarebye ibintu byinshi bigiye bitandukanye ushobora kuba wakoraho ukaba wakandura iki cyorezo cya coronavirus ibyo biramara igihe kingana iki ese nimba ukoze nko kugiti biramara igihe kingana iki nimba ukoze kurubaho biramara igihe kingana iki ibyo nibyo tugiye kubabwira kugira ngo ujye wibuka kuba wagirute wibuke kuba wakaraba uburyo bwose bushoboka kugira ngo ubashe kwirinda iki cyorezo cya coronavirus ikintu cya mbere ni ibikozwe muri plastique ikintu cyari cyo cyose gikozwe muri plastique nuramuka ugikozeho bizamara iminsi 5 Nukuvuga ngo nimba ufite icyorezo cya coronavirus ugakora ku kintu runaka cya plastique gikozwe muri plastique hari indobo ku mashusho nkuko mubibona hari utuntu tumeze ushobora no kuba washyiramo ibiryo ushobora kuba washyiramo imbuto ikindi cyari cyo cyose gikozwe muri plastique uramutse ukozeho ufite icyorezo cya coronavirus bimaraho iminsi 5 nukuvuga ngo rero ugomba kwirinda uburyo bwose bushoboka kugira ngo aho ukoze hose uhite ukaraba intoki n'amazi meza n'isabune urwanye iki cyorezo cya coronavirus si screen gusa ahubwo noneho si plastique gusa sorry ahubwo nibikozwe muri aluminium nabyo iyo ukozeho hari igihe kinini bimara kugira ngo uwashyizeho uwabashije kuba yakoraho nawe ukozeho yarafite icyo cyorezo ushobora kuba wakandura ni hagati y'amasaha 2 n'amasaha 8 niyo mpamvu nanone nkomeza kubibutsa ngo wakaraba amazi n'isabune ikindi hari gants abantu benshi bari kugenda bakoresha gants cyangwa se ikizwi nka gloves cyangwa uturinda ntoki bakabikoresha bavuga ngo bari kwirinda iki cyorezo cya coronavirus gusa ibyo ngibyo nabyo iyo ukoresheje izi gants hakagira nk'umuntu tuvuge usuhuza kandi afite iki cyorezo cya coronavirus bishobora kukuviramo kwandura kuko imaraho ibirenga amasaha 8 nukuvuga ngo nimba nkozeho mu gitondo nkaza kongera nka saa 2 nkaza gukoraho undi akaza gukoraho nka saa 7 saa 8 gutyo urumva ko nawe ashobora kuba yahakura icyo cyorezo ikindi kandi ibintu bikoze mu byuma Yes abantu benshi bakoresha ibyuma niyo mpamvu mbabwira ngo abantu mwese mukoresha ibyuma umenye yuko coronavirus iramutse igezeho yamaraho amasaha 48 urumva ko ari iminsi 2 niyo mpamvu tugomba kwirinda ku bintu byose dukoraho ibikoze mu mbaho ibikoze mu mbaho nabyo hari ibiti hari amameza ibintu byinshi bikoze mu mbaho nabyo covid-19 cyangwa se coronavirus imaraho amasaha 4 mu masaha 4 yose undi wese waza agakoraho afite iki cyorezo cya coronavirus yakandura iyi ndwara si ibyo gusa hari ibirahure dunyweramo amazi ibirahure byo ku nzu byinshi bikoze mu birahure nabyo covid-19 imaraho iminsi 4 urumva ko ni ibintu bigoye cyane niyo mpamvu mbashishikariza ngo nyabuneka ushobora kuba wakandura mu byukuri atari uko umuntu yagukororeye hoya atari uko byibura wahobeye umuntu ahubwo kuba ukoze kukirahure nk'icy'umuntu mu rugo yakoresheje kandi nyamara yarafite iki cyorezo niyo mpamvu tugomba gukaraba neza cyane ikindi rero no mu mpapuro impapuro dufata abanyeshuri mu kazi ahantu henshi hagiye hatandukanye naho iyo coronavirus umuntu ufite icyorezo cya coronavirus aramutse akozeho hanyuma undi nawe akaza gukoraho hatararenga iminsi 4 cyangwa 5
biroroshye cyane kuba yakandura coronavirus. Ibyo rero byose ni ibikoresho cyangwa se ni ibintu ushobora kuba wafataho kandi nyamara hari umuntu wakozeho ufite icyorezo cya coronavirus. Mwumvise iminota bimara cyangwa se iminsi cyangwa amasaha bimara ku buryo nawe ushobora kuba wakoraho ukaba wakandura. Yes, ibyo ngibyo gusa rero uyu munsi twabateguriye n'ibintu ugomba kumenya kuri COVID-19. Iki ni icyorezo cyageze ku isi yose ndetse muri iyo si yose ntago kibagiwe no mu Rwanda. Coronavirus ni virusi isanzwe iba mu nyamaswa, gusa iyi COVID-19 ni virusi nshya. Nukuvuga ngo mbere hagiye haba ama coronavirus menshi agiye atandukanye, ariko iyi COVID-19 ni nshyashya, yaje ari nshyashya. Niyo mpamvu ubona isi yose yayijegajeje, urabona ko abantu bose bahangayitse kubera iki cyorezo. Niyo mpamvu mbabwira ngo nyabuneka mukomeze mwirinde. Yes, icyo ni kimwe. Icya kabiri, iyi virusi ipimirwa mu zuru hanyuma ibipimo bikajyanwa muri laboratoire. Nkuko twabibabwiye, coronavirus ntago ari ikintu ushobora kurebesha amaso ngo uvuge ngo uriya muntu arananutse, ngo uriya muntu arabyibushye, ngo buriya afite coronavirus. Hoya, ni icyorezo gipimirwa mu izuru, hanyuma ibyo bamaze gupima bikajyanwa muri laboratoire bikaba byabasha gupimwa nyuma y'amasaha ane gusa baba bamaze kumenya ese uri positive, ese uri negative. Niyo mpamvu mu gihe wumvise ikimenyetso runaka, yaba umuriro, yaba gukorora, ugomba kuhita wihutira kujya kwa muganga cyangwa se ugahamagara ya nimero duhora tubabwira 114 kugira ngo babashe kukwitaho. Ikindi cya gatatu, abantu benshi bagiye banavuga ngo abirabura twebwe ntago ikidufata. Hoya, twababwiye ko hari n'umumama wapfuye. Niyo mpamvu mbabwira ngo ikindi cya gatatu, COVID-19 nubwo abirabura dufite ubudahangarwa kuri iki cyorezo cya coronavirus, ariko ntibikuyeho ko natwe kitatugeraho. Ikindi kandi, abakira COVID-19 bikorwa n'umubiri wabo. Kugeza ubu nta muti, nta rukingo, nta kintu na kimwe cyari cyagaragara yuko gikiza COVID-19, ahubwo bikorwa n'umubiri w'umuntu. Ni ukuvuga ngo nimba ugiye kwa muganga bakubonyemo iki cyorezo cya coronavirus, hanyuma bagasanga ufite umuriro, icyo gihe bazaguha imiti igabanya wa muriro ufite. Niba ari ugukorora, nimba ari ukudahumeka neza, icyo gihe bazaguha imiti ijyanye n'icyo kimenyetso ufite, ariko ntiwumve ko hari umuti, ntiwumve ko hari urukingo, kandi ntiwumve ko wowe ubwawe uzavuga ngo kuko numva mfite umuriro reka nivure. Hoya, niyo mpamvu hari minisante, hari nimero itishyurwa ihamagarwa kugira ngo ibyo byose babashe kukubaza, bamenye uko umeze, bamenye n'ukuntu ushobora kuba wavurwa. Ikindi kandi, ukize COVID-19, iyi coronavirus yugarije isi muri rusange, ntabwo yongera kuyirwara. Niwumve ko ari amahirwe ngo ubwo njyewe nakize coronavirus singomba kongera gukaraba intoki, singomba kuva mu ruhame, ngomba kujya ahantu ariho hose ndabyemerewe. Hoya, ntago aricyo bivuze. Ahubwo biravuze ngo iyo umuntu yarwaye iki cyorezo cya coronavirus hanyuma akaza kugira amahirwe agakira, byibura aba afite amahirwe ko adashobora kongera kurwara iki cyorezo kimwe no kuri Ebola. Ya, ibyo byose rero nibyo twabakusanyirije byerekeye n'iki cyorezo cyugarije isi cya coronavirus cyangwa se COVID-19. Niyo mpamvu mbashimira mwe mwese mukomeje kureba coronavirus campaign. Mbashishikariza kuyireba mu gitondo saa sita na nimugoroba kugira ngo mumenye amakuru yose agezweho. Ndabashimiye mwe mwese, shimire na Jeff Waruri ku buhanga bw'ibyuma. Mbararikire gukomeza gukurikira ibiganiro byiza BTN yabateguriye, naho ubutaha.